nibyo reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza aho muri mu bice bitandukanye cyangwa se mu mpande zigiye zitandukanye z'isi. None magingo aya tariki esheshatu z'ukwezi kwa 12 cyangwa se ukwezi k'Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2025, mbonera kubifuriza kugubwa neza mu bice bitandukanye by'isi murimo aho bimeze neza, aho bitabashe kugenda neza namwe tubihanganisha. Ubwo ndavuga abanywanyi, abataramukazi ndetse namwe inshuti bavandimwe muryango mugari tubana umunsi ku wundi hano kuri Region Info. Tuza cyane abari mu gihugu cy'u Burundi, tuza cyane abari mu Rwanda, Uganda, Kinshasa ndetse n'andi bice bigiye bitandukanye ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo mudukurikiranye, abari muri Afurika mu rusange ndetse no hanze ya Afurika mwese mbaha ikaze. Nge ndi Bosco rero wongeye kubasuza cyangwa se kubateranya mu kuri izi mikoro muri uyu mugoroba wa tariki esheshatu z'ukwezi k'Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2025. Ngiye kuganira ku makuru akomeye cyane ibikomeje kujya mbere ndetse n'amakuru guturuka ku mirongo imbere ku rugamba aho ibintu bigeze. Nta kindi kiri kuvugwa usibye situation ku bijyanye n'imirwanire ikomeje kugenda ihinduka, amabomba akomeje kumvikana, gukozanyo ndetse no guhanahana umuriro hagati y'abagize itsinda ry'umutwe wa M23 ndetse n'uruhande rwa guverinoma. Kuri ubu rero biravuga ko hari uduce twinshi cyane twakomeje kugenda twumvikanamo imirwano nyaboneka. Tumwe muri utwo duce cyangwa se izo axe z'urugamba nizo tugiye kwinjiramo tukareba uko bihagaze kugeza kuri iyi saha, dore ko ibintu bitoroshye habe na busa. Nkubwiye ko iby'urugamba byoroshye kuri nshuro naba ndimo nkubeshya. Turanyarukira muri Kivu y'Amajyaruguru, hari amakuru naho ari guturukayo, ntabwo turi buze kureba gusa muri Kivu y'Amajyepfo ngo duhereyo tutarebye n'ahandi mu bice bigiye bitandukanye uko byifashe. Ni mu gihe kandi Sukhoi 25 zakomeje kugenda mu by'ukuri bivugwa ko ziri gukora akazi katoroshye no ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC kirimo gikorana neza cyane rwose na FDNB. Andi makuru akomeye cyane amaze kuba yamenyekana ngo nuko zimwe mu ntwaro mu by'ukuri z'iyi coalition, ariko by'umwihariko intwaro z'igisirikare cy'u Burundi zaba zazamuwe zikerekezwa cyangwa se zikegerezwa hafi y'ubutaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Ibi byo byawemeza bite? Ni mu gihe kugeza kuri isaha wavuga ko umutekano cyangwa se imibanire hagati ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'abagize itsinda rya M23 mu by'ukuri ibintu bitameze neza. Umubano hagati y'u Burundi ndetse n'u Rwanda na kuri izi mpande zombi bishidikanwaho biraturuka kuki cyangwa se biraterwa kuki? Biraterwa n'iki plutôt? Murabizi ko kandi ejo bundi aha Burundi burutse kugaragaza noneho ko nyirizina bufite cyangwa se bwamaze gufata uruhande rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri intambara. Ibi byose nabyo biraza kuba mu by'ukuri biba muri zimwe mu ngingo tuza kugarukaho, ubwo kandi ndakubwira no kuri Kenya n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Hanyuma rero unyemere rero mushimire cyane nkubwire nti ni iby'agaciro kandi by'ingenzi kudukurikirana, ariko kandi bikaba akarusho iyo wamaze gukanda subscribe. Ku bantu mwamaze gukanda subscribe rwose bravo cyane. Ku bantu mutarakanda subscribe mbabwira nti cyangwa se mbashishikariza gukomeza kubikora, ni kuri ako gabuto gatukura ugakoraho, hanyuma ubundi tugakomeza n'amakuru y'ibijyanye n'ibiri guturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba. Reka duhere kuri inkuru ikomeye cyane, ndabizi ko ariyo mutegerejanyije amatsiko menshi cyane. Biravuga ko ingabo z'u Burundi nyinshi cyane, amabatayo yaje kuzamuka rero nubwo byari byamaje guhishwa, ariko biravuga ko hashize amasaha agera kuri 48 abarimo ingabo z'u Burundi barimo Special Force binjijwe hano ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndetse amakuru akavuga ko ingabo zibarirwa mu bihumbi arizo zaje kwinjira no ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo, nubwo byavugaga ko ari amagana. Impamvu rero biri kuvuga ko izi ngabo zaba mu by'ukuri zerekeje hafi y'ubutaka bw'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se hafi y'imbibi z'u Rwanda, mu by'ukuri ngo nuko n'ubundi ibice biri kuberamo imirwano ni ibice byegereye n'ubundi iki gice cy'uruhande rw'u Rwanda, ruva za Kamanyura ku mupaka ndetse Bugarama n'ahandi. Ingabo z'u Burundi ariko ngo hari izanyuze ku kiraro cyaho bita cyangwa se kuri bridge ya Nyamoma, aho berekeje ku birindiro bikomeye cyane cyangwa se ku birindiro biri hano Rubarika, kimwe mu birindiro biri kwifashishwa mu gukontora ndetse no mu mirwano iri kumvikana Ruvungi. Rubarika ibirindo bya coalition FARDC, by'umwihariko abasore benshi cyane cyangwa se ingabo nyinshi cyane zahaturutse nizo ziri kugaragara kuri uru rugamba ku mirongo y'imbere muri Ruvungi, ndetse kandi bakifashishwa mu gukurikirana ama operation agiye atandukanye umutwe wa 23 utegura, yaba bashaka kwerekeza muri Uvira ndetse
yemwe n'ahandi mu bice bigiye bitandukanye. Tukiri hano kuri Rubarika, biravuga ko inyeshyamba z'umutwe wa 23 muri Kivu y'Amajyepfo zari zagerageje, izi nyeshyamba zagerageje kuba zakwigarura aka gace ka Rubarika, zigerageza kwigarura agace ka Kangabiro, zigerageza gufata Gatogota, ndetse bakaba bakomeje no kugerageza gukomeza badvancinga ngo barebe ko bafata n'ibindi bice, ariko kandi amakuru akavuga ko ibi bice bya Rubarika aha Kangabiro hakiri mu maboko y'igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo byose ndimo kukubwira ni ibyagize iki, ni ibyamaze kumenyekana kuri uyu munsi wa none, ubwo turi tariki 6 z'uku kwezi kwa 12 mwaka w'2025 rwose. Hagati aho ngaho ku bijyanye n'u Burundi ndetse n'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo, ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yajyaga hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwari bibonye ko yaje kuganira cyane rwose, ibiganiro byabaye mu muhezo cyangwa se mu ibanga hagati ye na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, uko kwahise kongera kugaragaza ndetse no gushimangira cyangwa se ko ari nko kwidekarara mu gukomeza kwerekana ubufatanye hagati y'ibihugu byombi uko ari bibiri. Ibi biri mu bikomeza gutuma mu by'ukuri benshi bavuga cyangwa se abasesenguzi muri aka kare bavuga bati Burundi mu by'ukuri ntabwo bushobora gupfa gucana waka n'u Rwanda mu gihe mu by'ukuri inshuti yabwo magara ndetse nabwo ubwabwo batumvikana. Kugeza kuri iyi saha rero ibyo byashingiyeho bivugwa cyangwa se bituma inkuru ikwirakwira yo kuba ingabo z'u Burundi kuri ubu ngubu rwose zikambitse ngo hafi y'ubutaka bw'u Rwanda muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bikorwa byo kurwanya umutwe twashe intwaro wa M23. Ibi ariko amakuru mfite nuko bidafite aho bihuriye no kuba mu by'ukuri haba hari ibitero wende byenda kugaruka ku Rwanda, ahubwo igihari nuko nukubera yuko nubundi ibice bya hano ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo hano muri Kivu y'Amajyepfo byari birimo biberamo imirwano, ni ibice biri hafi nyine no ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Ibyo ngibyo ngira ngo tubishizeho umucyo, ariko nubwo bimeze gutyo n'ubundi ibihugu byombi bimaze iminsi bitumvikana rwose biturutse ku bijyanye n'iki kibazo, aho imipaka yafunzwe kugeza kuri ngo hagati y'ibihugu byombi, ariko ibyo ntabwo byigeze mu by'ukuri biba igisobanuro kivuga ko haba habayeho nyine ugushamirana cyangwa se ukurasana. Ibyo ngibyo byo mugomba kuba mwagira iki, mugomba kuba mwabimenya. Rero ni imirwano ikomeje kugenda yumvikana mu duce tugiye dutandukanye twanga muri Kivu y'Amajyepfo nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira. Rero hano kuri ubutaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, imirwano ikaze yabaye hagati y'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse FARDC yari ishyigikiwe na Wazalendo. Ingabo z'u Burundi ntabwo twazita inyuma kuva mu gitondo cyo kuri wa gatandatu tariki 6 Ukuboza 2025. Iyi mirwano yabaye mu mudugudu ndetse n'amatsinda menshi agiye atandukanye hano mu ntara Kivu y'Amajyepfo mu Burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ni nabwo ingabo z'u Burundi zagaragaragamo. Nk'uko amakuru yatanzwe n'abarimo societe civile abivuga, uduce turimo Rubarika hamwe nakubwiraga n'ubundi ingabo z'u Burundi zamaze kugera aho bita Kangabiro ndetse naho bita Katogota muri Uvira, n'uduce mu by'ukuri twumvikanyemo ibitero by'inyeshyamba z'umutwe wa 23 kuva mu gicamunsi cyo kuri wa gatandatu. Masaha mu gitondo ntabwo ariko bizari bimeze, ahubwo kuva ku masaha y'igicamunsi. Ubwo tuvuze mu masaha y'igicamunsi sugwera mu masaha saa 8 gutyo saa 9 ngira ngo nibyo, ubundi tugenda dushyikira umugoroba. Kuva mu masaha y'igicamunsi rero imirwano yari ikomeye hano muri ibi bice. Raporo z'imiryango itegamiye kuri leta zivuga ko iyi midugudu yahoze ifitwe cyangwa se mu by'ukuri yari ingirakamaro ku bice bigiye bitandukanye kuko yayoborwaga n'igisirikare cya leta ya Kongo 100%, ariko kandi ngo ibi bikaba nanone intandaro yo kongera gushimangira ko umutwe wa 23 ukomeje kugaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye biyoborwa na guverinoma bihabanye n'ibyo mu 23, ahubwo igaruka mu itangazamakuru ikavuga ko ngo ubutegetsi bwa leta aribwo bubatangizaho ibitero. Kuva mu ntangiriro z'icyumweru mu by'ukuri ibice byakomeje kuba intandaro y'imirwano ndetse hagati Wazalendo, FARDC, FDN 2023 kugeza na n'ubu. Rero imirwano igikomeje mu masaha atari make, bivuga ko ibice bikomeje kugera byumvikanamo umuriro rwose muri za groupement ndetse na za village zigiye zitandukanye. Bivuga ko muri Sange naho hakomeje kugenda humvikana situation itari nziza. Ibi ariko nubwo bimeze gutya, abarimo inyeshyamba z'umutwe wa 23 mu by'ukuri ngo barashaka kwerekeza muri Uvira. Ubwo kandi iyo mvuze gutyo no kubera ko harimo abimo twirwaneho ndetse bikavuga ko n'abarimo Red Tabara bashinjwa cyane gukorana rwose
bagushinjwa cyane gukorana n'umutwe wa 23 ngo baba kwisonga bari nabo mu bashaka kwerekeza muri iyi Uvira. Ibyo bice byose rero ngo byagiye habaho ko bigerageza kugabwamo ibitero, n'ubundi nta kindi cyabaga kiriho nuko bashaka kwerekeza nyine muri Uvira. Igice n'ubundi gisa nkaho cyakomeje kugenda kibasirwa cyane, ariko na n'uyu munsi kikaba kigishakishwa cyangwa se kikaba ari igice kikigenzurwa, akaba ari igice kigifitwe n'uruhande rwa guverinoma. Rero nkuko bigaragara mw'abantu mwe ni ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo. Rero murimo muriyumvira ibijyanye n'urugamba, aho ushobora gutanga igitekerezo, inyunganizi unyuze muri komenti, imitima ku batashaka gutanga ibitekerezo cyangwa se inyunganizi, cyangwa se wumva ko nyine nta kintu wabivugaho ubundi ukikobereza. Hanyuma rero mbibutsa ko mushobora gukora share, iki kintu nyisubiremo, ushaka gukora share inkuru ikagera kuri bagenzi bawe. Ndetse hejuru y'ibyo kandi ikindi kintu ugomba kuba wakora cyangwa se ugomba kuba wamenya nuko hari ububasha, nuko hari ubushobozi bw'uko mu by'ukuri ukomeza kuba wabana natwe unyarukira muri groupe yacu ya WhatsApp, aho ureba munsi ureba muri comment, nanone ukara link irimo twagushyiriyemo n'ahandi hantu ikugeza muri groupe yacu ya WhatsApp, ubundi tukakomeza kugenda tubana dukurikirana akantu ku kandi tunarushaho kugenda tuganira mw'abantu mwe kuri ibi bintu bikomeje kuba byarangwa cyangwa se byagaragara ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bitanoroshye. Ruvuga ngo ni bimwe bavuga bati biryoha biryana, bamwe barumva ko biryoshye, ariko kandi nanone ubashije guhura cyangwa se kuvugana n'umuturage uri muri biriya bice, yakuganiriza cyangwa se yakubwira agahinda bamaze iminsi bahura nako, cyangwa se akakubwira umubabaro n'ishavu bakomeje kugenda banyuramo biturutse kuri iyi ntambara iri kubera hano muri ibi bice. Hari amakuru avuga ko hafi muri Rurambo hari amakuru avuga ko hari ibitero byaje kumvikana. Ese ibyo byo ni ukuri koko, cyangwa katurebe uko bimeze ku makuru aturuka no ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo? Ngo inyeshyamba z'umutwe wa 23 zagabye ibitero ku musozi wa Rurambo, aho zifuza kwerekeza muri Uvira, ndetse iyi Rurambo akaba ari igice mu by'ukuri wavuga ko kiri hafi na Uvira. Kuri wa gatandatu tariki 6 Ukuboza, abagize umutwe wa Twirwaneho bafatanyije na 23 ngo babashije kugera muri Rurambo, umujyi uri umwe mu misozi ya Uvira, nyuma y'imirwano yagaragaye hagati ya Wazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi. Kuva ku wa gatanu ku munsi w'ejo imirwano yari imaze gukomera hagati y'izi mpande zombi zikomeje gushyamirana. Amakuru aturuka muri aka gace avuga ko inyeshyamba zaje kwinjira Rurambo nyuma yo kwambuka uruzi rwa Ruvubu. Amakuru aturuka muri ako karere agaba avuga ko mu by'ukuri ngo bari aho bita Kia, ku mpaka uhuza izi ntara za Uvira ndetse na Warungu, mu misozi miremire ya Rurambo ndetse n'aho bita Kia. Nuvuga ngo mbisobanure neza, utu duce twa Rurambo ndetse n'aho bita Kia wamaze kwambuka uyu mugezi wa Ruvubu, ni uduce turi hafi y'ahana imbibi ndetse na Uvira ndetse na Warungu. Ariko kandi nanone nimba tuvuga kuri Uvira, abantu bataza kumva mu mujyi wa Uvira ntabwo inyeshyamba za 23 zigeze satira umujyi wa Uvira, ahubwo nuvuga ngo Uvira nayo ni territoire cyangwa se ni gice kigari, ni gice kinini. Nibwo 23 twavuga ko yajye wenda yakwegera cyangwa se yasatira iki gice cya territoire ya Uvira, nkuko amakuru aturuka muri bice arimo bitangaza. Umunsi umwe mbere yuko aba imirwano y'inyeshyamba za 23 zari zikomeje ibitero vuga ko muri ishyamba rya Ironge mu misozi ya Uvira, mu by'ukuri ngo aribwo abagize itsinda ry'umutwe wa 23 bakomeje kugenda bashaka kuhagera bakarusa ibisasu, ariko kugeza uyu munsi ibintu mu by'ukuri igisirikare cy'u Burundi, FDNB, Wazalendo, FARDC baracyakomeza gukora ibishoboka byose. Bivuga ko umutwe wa 23 mu by'ukuri inyeshyamba zakomeje kugenda zireba uburyo kizageraho bita Kabembe ndetse n'aho bita Butuzi. Ariko andi makuru akavuga ko mu by'ukuri kugeza uyu munsi mu matsinda agiye atandukanye arimo Kabembe, Burumbwa ndetse n'aho bita Muhumba, werekeza mu bice bigiye bitandukanye bihana imbibi n'aho bita Bafuriru ndetse n'Akaziba, hose imirwano ikomeje kugenda ihumvikana Mutimbiri kugera mu misozi miremire rero y'ahangaha muri Uvira. Ndetse izo nyeshyamba z'umutwe wa 23 rero zikaba zakomeje kugenda zitegura ibitero ndetse n'uburyo bwo kwagera. Ngo izi nyeshyamba mu by'ukuri
zo zikomeje nyine kugenda zikora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko cyangwa se barebe ko babasha kugira uduce bafata, babasha kugira muri Uvira nk'uko bagiye babivuga, ariko ibyo byose nyine ntago mu by'ukuri bita bitanga igisubizo cy'uko bamaze kugera muri Uvira bihabanye n'ibyo abenshi bakomeje kugenda batangaza. Reka tunyarukiye muri Kivu y'Amajyaruguru nkwerekeza muri teritwari ya Walikale, mubwire amwe mu makuru akomeye cyane ari guturuka muri teritwari. Abantu bakomeje kugenda berekeza amaso muri Kivu y'Amajyepfo, birengagiza ko tumaze iminsi tuvuga urugamba muri Masisi, birengagiza ko tumaze iminsi tuvuga urugamba muri teritwari ya Walikale, mbyita birengagiza ko tumaze iminsi tuvuga ifungurwa ry'ikigo kinini mpuzamahanga cya Goma. Ibyo ndaza kubyita gushya no gushyuha kuko rwose ntago ari byo, n'ahandi hantu hagiye hatandukanye tugomba kwerekezayo. Niyo mvura nafunguye amaso kuri uyu wa gatandatu tariki 6 Ukuboza, mpita mvuga ntireka nerekeze muri teritwari ya Walikale. Kuva ku isaa 10 kuri uyu wa gatandatu tariki 6 Ukuboza nibwo inyeshyamba zo mutwe wa 23 ndetse na Wazalendo bashyamiranye rwose imirwano itari yoroshye bita Shanjikiro mu gace bita Banamurema muri groupement ya Kisimba aha mu teritwari ya Walikale mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko amakuru aturukayo abitangaza, ngo ibi bikaba byabereye muri Ikobo, abagabye ibitero ku birindiro bya Wazalendo muri Shanjikiro ndetse muri aglomeration ngo babashije mu by'ukuri kuyikura, ubwo no kuvuga Wazalendo. Mwabyumvishe ko nahanga muri Kivu y'Amajyaruguru Shanjikiro inyeshyamba zo mu 23 arizo ziri gushinjwa kugaba ibitero ku birindiro bya Wazalendo muri aka gace. Amajwi y'intwaro ziremereye kandi izoreje yakomeje kugenda yumvikana, abaturage bake bari batangiye gusubira mu rugo, bahatiye guhungira mu bihuru kuko n'umundi mu minsi ishize ni ibice twagiye tugarukaho byaberagamo imirwano. Nibwo abaturage rero bavuze bati reka twongere duhunge nyine nta kundi, baramira ubuzima. Aya makuru yemejwe n'inzego z'ubutegetsi bw'ibanze cyangwa se ubuyobozi bw'ibanze, avuga ko inyeshyamba zirimo ziragerageza kwigarura ndetse no guhuza Ikobo na Kisimba banyuzeho bita koridoro muri Rusumambu Mpeti, hagamije kugaba ibitero ku mujyi wa Pinga, umwe mu mijyi nanone nk'uko turi kuvuga ahangaha kuri Uvira. Iyi Pinga ni kimwe mu bice rwose natinya kuvuga ko inyeshyamba za 23 zashakishije zirwara nk'indwara, ariko kugeza uyu munsi kuyifata nyine bikaba bikomeje kurushaho kugenda binanirana, ubwo hakomeza kugenda habaho imirwano. Ariko imirwano yo kugerageza kwigarura nyine murabyumvana n'uyu munsi urugamba ruba rwagiye rukomeza. Vuga ngo inyeshyamba zo mutwe wa 23 ziragerageza gusatira Uvira, bakavovira bakagerageza gusatira Ipinga, ariko ibyo byose hakabaho ko mu by'ukuri hakabaho ko ibyo bice n'ubundi bimeze gutyo birangira bikiri mu maboko ya guverinoma. Rubarika ntago inyeshyamba z'umutwe wa 23 ziri kwigenzura, icyo kigomba kuba wakimenya. Aka gace ka Ruvungi nako nuko Kamanyora biravuga ko ari sous control, ndetse na Katogota tumwe mu duce twanatangirimo imirwano mbere hose, ariko abavuga bati Rubarika 23 iri kwigenzura aka kanya. Nekereza ko bitarakunda kuko mu masaha n'umugoroba ni nabwo imirwano plutôt masaha gicamunsi nibwo imirwano yatangiye muri iki gice, kandi hashize amasaha makeya, ndetse abenshi bakaba bavuze bati cyangwa se bakaba bagarutse kuri iki kintu bavuga bati uru rugamba rukomeje kuba hano, urugamba rukomeje kuba rwaba imberenge ni simusigani Karundura Karabutaka. Hari inkuru y'ibyago bikomeye cyane, nakwita ibyago bikomeye cyane ni ku gisirikare cya leta ya Kongo, nkuko amwe mu makuru akomeje kugenda abivuga ngo kajugujugu igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC kuri wa gatandatu yabikoreye impanuka ku kiyaga cya Tanganyika. Iyi ngo ikaba ari imwe muri kajugujugu ebyiri zari zirimo zerekezwa no ku mirongo imbere ku rugamba. Ntago bizwi neza niba zari zije mu mirwano cyangwa se hari indi mpamvu yari zizanye, ariko imwe muri zikajugujugu ebyiri y'ihuriro ry'ingabo za leta Repubulika Demokarasi ya Kongo rihanganye na 23 ikaba yazanwe ahanga, ariko ikora impanuka. Bivugwa ko kandi ngo inyeshyamba zo mutwe wa 23 zishobora kuba zayirasheho, ariko ibi ntabwo byigeze byemezwa neza kugeza kuri saha, mu gihe abari mu ruhande rwa 23 batarabitangaza ndetse n'uruhande rwa guverinoma ya Kinshasa bataratangaza rero ibijyanye n'inkuru. Ubwo nta kindi kintu tuba tugomba gukora ni ukubaza abari hafi y'ahabereye icyo gikorwa. Ikirenzeho nanone ni gutegereza icyo izi nzego ku mpande zombi ziza kuza kuvuga cyangwa se ziza kuza kuganira. Hejuru y'ibyo ngibyo byose ni amafuti. Icyo nicyo kintu tugomba gukora rero hano nk'abataramu ndetse n'abataramukazi
mw'abantu mwe nshuti bavandimwe tubana umunsi ku wundi hano muri ibi biganiro n'amakuru ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Intambara rutura ikomeye cyane, imirwano ikomeye, imirwano idasanzwe, abaturage ibihumbi n'ibihumbi barabarurwa ko bamaze kuva mu byabo kuva iyi mirwano yasubukura mu ntangiriro z'iki cyumweru, ndetse bagiye bahungira mu bice bigiye bitandukanye, ari amashuri, amavuriro ndetse n'ahandi hose hashoboka. Babashije kubona umutekano kuri ubu, bakaba mu by'ukuri batabarizwa ndetse nabo ubwabo batabaza bavuga bati ubuzima buri ahangaha ntabwo bworoshye, kubera ko harimo ibura ry'ibiribwa, ibikoresho by'ibanze, hari ababuranye n'imiryango yabo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, kandi indwara zituruka ku isuku nke kubera ibura ry'amazi. Ibyo byose nyine ni ibikomeje kugenda bivugwa cyangwa se bigarukwaho hano muri utu duce tugiye dutandukanye twakomeje kugenda twumvikanamo cyangwa se tugaragaramo imirwano ndetse n'amasasu. Nizera rero ko mu by'ukuri ababashije kuba mu by'ukuri bakomeje kugenda badukurikirana, burimo rwose murafatiye mbere mugasengera abaturage ndetse n'inzirakarengane zikomeje kugenda ziburira ubuzima muri izi ntambara zano mu burasirazuba bwa Kongo, kuko nkeka ko icyo nicyo kintu cya mbere kutekereza ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Tekereza ku muturage, tekereza ku mwana, ku mubyeyi ukomeje kugenda rwose ahungabanywa muri biriya bice, kuko ibyo ni byo bintu bya mbere ugomba kuba wamenya. Hanyuma rero kugeza kuri uyu munsi cyangwa se kuri ubutaka bw'uburasirazuba bwa Kongo, kugeza saha izi cyangwa se magingo aya ngaya, amakuru nanone aravuga ko Katogota ni sous contrôle, Rubarika ntabwo ari contrôle kuri 23, kuko iki gice kiracyarimo no kumvikana mu masasu. Ruvunge nuko Kamanyura ni sous contrôle. Ibi nanone igisirikare cya leta ya Kongo nacyo kimaze kuba cyabyemeza, ndetse nari nagiye mbigarukaho mbabwira nyine uko byifashe. Ndabona amwe mu makuru atangazwa na bamwe ba hafi, nivuga ngo hari aba hafi mu gisirikare cya leta ya Kongo rwose barimo babitangaza cyangwa se nabo barimo babivuga uko nguko. Ni amakuru abagenda aturuka ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo, bamukomeje kugenda mukurikirana. Lawrence Kanyuka, uyu ni umwe mu bagize itsinda ry'umutwe wa M23, yongeye kuvuga ko ngo ihuriro ry'igisirikare cya leta ya Kongo ngo rikirimo ribagabaho ibitero. Katurebe icyo yavuze uyu mugabo Lawrence Kanyuka umaze iminsi ashyira hanze amatangazo y'uyu mutwe. Ibi ngira ngo murabizi cyangwa se mumaze kuba mwabimenyera muri iyi minsi. Ati M23 iramagana mu buryo bukomeye ibisa nk'ubwicanyi bikomeje gukorerwa abaturage mu burasirazuba bwa Kongo. Ati cyane cyane aho bita Ruvungi, Kamanyura, Maturure, ndetse ngo ibi akaba avuga ko ngo byakozwe ku munsi w'ejo kwa gatanu, ngo hari ibisasu byatewe n'ihuriro ry'Kinshasa, ndetse ngo bafatanyije nanone n'ingabo z'u Burundi, avugamo Wazalendo, ngo byibasiye uduce dutuwe cyane, ngo kandi byahitanye abagore n'abana n'abaturage b'inzirakarengane benshi. Ngo ibi rero ngo bikaba mu by'ukuri ngo basaba ko bizahagarikwa. Uwo ninde? Ni Lawrence Kanyuka, kandi nyamara twumvishe ko mu kanya gashize iri tsinda naryo ririmo rirashinjwa gutegura ndetse no kugaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye biri mu maboko n'ubugenzuzi bw'igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Magambo make hakomeje kuba kwitana ba mwana ndetse no gushinjanya kukurenga ku gahenge ko guhagarika imirwano kuri iyi ntambara ikomeje kuba hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo murimo murabyumva rero. Hanyuma rero reka mbashimire mwe mwese mwari mudukurikiranye, mwe mwese twakomeje kugenda tubana muri biganiro n'amakuru, aho muri mu bice bigiye bitandukanye, aho muri mu nguni zigiye zitandukanye z'isi, abadukurikiranye cyangwa se ababanye natwe kuva ku munota wa mbere kugeza kuri uyu munota. Nizera ko mu by'ukuri mwaguye neza cyangwa se mu by'ukuri mwumvishije uko ibintu bihagaze, mwamenye uko amakuru yo guturuka ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ibintu bihagaze. Ni imirwano ntabwo nakubwira ko byoroshye, nkubwiye ko byoroshye naba nkubeshye. Ibintu bizakomeye, suko zirimo ziravuga, drone zirimo ziravuga, saba za RPG, za Launcher 7, za BM22 ndetse na za 122 mm. Ibyo byose birimo birumvikana ahangaha. Imibare myinshi y'abaturage barimo barahunga rero ku musozi mu rwego rwo kuramira ndetse no gukiza amagara yabo, akaba nabyo byinshi. Ni kimwe mu bya mbere bihangayikishije rero ubuzima
bwa bamwe mu baturage ndetse binahangayikishije isi muri rusange kubera nyine ibiri kugenda abijya mbere umunsi ku wundi ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo. Mbibutsa ko rero ku bantu mwamaze gukanda subscribe cyangwa se sabone dukomeje kubashimira ku batarabikora namwe tubibasaba, ndetse n'ikindi kintu cyacyo cyose kandi cyo kudushyigikira, hanyuma rero natwe mukadusaba amakuru. Murakoze cyane rero, murakarama, mugire ibihe byiza kandi mukomeze kugubwa neza. Yumva kuri izi mikoro ndi Bosco Mutaramu cyane.